Kandi bikiraye. Wambaye ikariso? Hmm? Wambaye ikariso? Njyewe nta kariso njya nambara, ndabunoza. Wabunoje? Mm. Amakuru y'agapipi? Meza, karaho. Bébé, ufite agapipi kanini. Ubu ni gatoya be. Ni kanini. Wese aza kweguye wa kiraro. Ntabwo ari njyewe, kari kanini. Icyo kintu cyawe subiye. Bébé, ntabwo ari njye, kari kanini. Wanyereka umuntu wagakweduye ahubwo ikintu yari afite. Mbega wowe! Se bébé, ninde wagakweduye? Amakuru y'utunyonyo? Turaho, natwe tumeze neza. Turashinze. Turasinziriye. Yego. Ndadukumbuye. Wa kiraya wowe, si igipipi cyawe? Igipipi cyanjye se ugishaka iki? Kimeze ute? Banza ukivuge mu izina. Igipipi. Kimeze neza, kirakumvisha gihita gikanguka kandi cyari cyasinziriye. Kibwire gikomeze gisinzire. Kandi ejo uzaza kukireba. Gishyireho telefone umubwire. Kiri kukumva. Njyewe se binaniye ntiwanjugunya? Mwese ko mukunda ameze neza. Njyewe binaniye ntiwanjugunya? Bajya bikunaniza, ukeka bakuroze aya hasi wajya ukoresha umunwa. Sawa nyine, umunwa ntabwo waguhaza. Cyangwa urutoki. Ntabwo rwaguhaza, ururimi n'urutoki ntabwo byaguhaza. Iby'amazi. Ntabwo byaguhaza sha bébé. Iby'amazi da. Ntabwo byaguhaza. Ariko ubwo twakwivuza koko. Keretse ngiye nshyiramo intoki zose zizajyamo, ariko zajyamo bébé, zajyamo. Ah ah. Wapi. Zajyamo. Gaceze kanaravuye kubyara. Nzazishyiramo ndebe. Kanaravuye kubyara nibwo azajyamo. Ariko ziko zajyamo bébé, rega ufite agapipi kanini. Ubu ni gatoya be. Ni kanini. Wese aza kweguye wa kiraro. Ntabwo ari njyewe, kari kanini. Icyo kintu cyawe subiye. Bébé, ntabwo ari njye, kari kanini. Wanyereka umuntu wagakweduye ahubwo ikintu yari afite. Mbega wowe! Se bébé, ninde wagakweduye? N'ikintu ufite. Njyewe tumenyanye ejo bundi se nahita nkwedura agapipi kawe? Reka reka. Ndakwiduye cyane pe, ukarya buri munsi wowe. Hmm? Ukarya buri munsi. Bébé, ejo bundi ume akantu ume rimwe. Ariko mbere amasaha wamaze. Mbese si wayamaze? Sha sawa rero, kandi bikira. Wambaye ikariso? Hmm? Wambaye ikariso? Njyewe nta kariso njya nambara, ndabunoza. Wabunoje? Amakuru y'agapipi? Meza, karaho. Bébé, rega ufite agapipi kanini. Ubu ni gatoya be. Ni kanini. Wese aza kweguye wa kiraro. Ntabwo ari njyewe, kari kanini. Icyo kintu cyawe subiye. Bébé, ntabwo ari njye, kari kanini. Wanyereka umuntu wagakweduye ahubwo ikintu yari afite. Mbega wowe! Se bébé, ninde wagakweduye? Amakuru y'utunyonyo? Turaho, natwe tumeze neza. Turashinze. Turasinziriye. Yego. Ndadukumbuye. Wa kiraya wowe, si igipipi cyawe? Igipipi cyanjye se ugishaka iki? Kimeze ute? Banza ukivuge mu izina. Igipipi. Kimeze neza, kirakumvisha gihita gikanguka kandi cyari cyasinziriye. Kibwire gikomeze gisinzire. Kandi ejo uzaza kukireba. Shyireho telefone umubwire. Kiri kukumva. Njyewe se binaniye ntiwanjugunya. Mwese ko mukunda ameze neza. Njyewe binaniye ntiwanjugunya. Bagiye bikunaniza ukeka bakuroze. Aya hasi wajya ukoresha umunwa. Sawa nyine. Umunwa ntabwo waguhaza. Cyangwa urutoki. Ntabwo rwaguhaza. Ururimi n'urutoki ntabwo byaguhaza. Iby'amazi. Ntabwo byaguhaza sha bebe. By'amazi da. Ntabwo byaguhaza. Ariko ubwo twakwivuza koko. Keretse ngiye nshyiramo intoki zose. Zizajyamo ariko zajyamo. Bebe zajyamo? Zajyamo. Gaceze kanaravuye kubyara. Nzazishyiramo ndebe. Kanaravuye kubyara nibwo zajyamo. Ariko ziko zajyamo bebe rega ufite agapipi kanini. Ni gatoya be. Ni kanini. Wese akakweguye wa kiraro. Ntabwo ari njyewe kari kanini. Icyo kintu cyawe subiye. Bebe ntabwo ari njye kari kanini. Wanyereka umuntu wagakweduye ahubwo ikintu yari afite. Mukaseka wowe. Se bebe nibyo wagakweduye. N'ikintu ufite. Njyewe tumenyanye ejo bundi se nahita nkwedura agapipi kawe. Reka reka. Ndakweduye cyane pe ukarya buri munsi wowe. Ukarya buri munsi. Bebe ejo bundi ume akantu ume rimwe. Ariko mbere amasaha wamaze. Mbese si wayamaze. Sha sawa rero kandi tubikira. Wambaye ikariso? Wambaye ikariso? Njyewe nta kariso njya nambara. Ndabunoze. Wabunoje? Amakuru y'agapipi? Meza karaho. Bebe rega ufite agapipi kanini. Ni gatoya be. Ni kanini. Wese akakweguye wa kiraro. Ntabwo ari njyewe kari kanini. Icyo kintu cyawe subiye. Bebe ntabwo ari njye kari kanini. Wanyereka umuntu wagakweduye ahubwo ikintu yari afite. Mukaseka wowe. Se bebe nibyo wagakweduye. Amakuru y'utunyonyo? Turaho natwe tumeze neza. Turashinze? Turasinziriye. Yego. Ndadukumbuye. Wakiraya wowe si igipipi cyawe? Igipipi cyanjye se ugishaka iki? Kimeze ute? Banza ukivuge mu izina. Igipipi. Kimeze neza. Kirakumvisha gihita gikanguka kandi cyari cyasinziriye. Kibwire gikomeze gisinzire. Kandi ejo uzaza kukireba. Shyireho telefone umubwire. Kiri kukumva. Njyewe se binaniye ntiwanjugunya. Mwese ko mukunda ameze neza. Njyewe binaniye ntiwanjugunya. Bagiye bikunaniza ukeka bakuroze. Aya hasi wajya ukoresha umunwa. Sawa nyine. Umunwa ntabwo waguhaza. Cyangwa urutoki. Ntabwo rwaguhaza. Ururimi n'urutoki ntabwo byaguhaza. Iby'amazi. Ntabwo byaguhaza sha bebe. By'amazi da. Ntabwo byaguhaza. Ariko ubwo twakwivuza koko. Keretse ngiye nshyiramo intoki zose. Zizajyamo ariko zajyamo. Bebe zajyamo? Zajyamo. Gaceze kanaravuye kubyara. Nzazishyiramo ndebe. Kanaravuye kubyara nibwo zajyamo. Ariko ziko zajyamo bebe rega ufite agapipi kanini. Ni gatoya be. Ni kanini. Wese akakweguye wa kiraro. Ntabwo ari njyewe kari kanini. Icyo kintu cyawe subiye. Bebe Ntabwo ari njye kari kanini. Wanyereka umuntu wagakweduye ahubwo ikintu yari afite. Mbega wowe. Se bebe, ninde wagakweduye? N'ikintu ufite. Njyewe tumenyanye ejo bundi se nahita nkwedura agapipi kawe? Reka reka. Ndakwidiye cyane pe, ukarya buri munsi wowe. Ukarya buri munsi. Bebe, ejo bundi ume akantu ume rimwe. Ariko mbere amasaha wamaze. Mbese si wayamaze? Sha, sawa rero.